Reka reka njye nago mbishaka sinzi nta nubwo cyano kubyumva mu matwi yanjye. Nibyo koko. Nibyo boss. Menungire ngira no ngo ryatagira mu mutwe. Yego hata boss. Yego boss. Natekereza igihe maze mu ikampani ukuntu nitanze bishoboka. Nujije ubundi nani hano n'ukwezi aramara nkaba mbona yagiye kuba kamara muri kampani. Mvuze ngo ufite ishyari. Basi ntabwo ari ishyari ariko. Ni iki? Nuko nanze agasuzuguro k'abana baza ejo bundi bagatangira kungendaho. Muri kampani ya so? Ya boss. Oya ni yasogokuru wawe sibyo? Ndabuze ntoya ntabwo ari yasogokuru. Basise karama wenda ufite depresiyo y'uko wabuze nyogokuru wawe sibyo? Iyo madamu udatwite ntabwo wari wowe sibyo? Ibyo ntabwo bikuvuna uburenganzira bwo gusuzugura abagukoresha sibyo? Gusa mu mwihanganire ntabwo. Iyo uza kuba utarapfishije nyogokuru wawe ufite amasigo na 30 yo kuba wanditse leta isezera. Turi kumvikana? Turi kubyumva. Wase? Karama. Hari byinshi byawe mbitse ni uko nakwiburiye sibyo? Bitari ibi. Inzoga naraziritse sinyitsinda ndakeka nta n'ikibazo nyinshi guteza mu ikampani. Ngiye kwira agasupu haragira raporo nzongera kumva yashyiranye na Wasesi nzahita mubaninga. Turi kugendana? Ndi kubyumva. Haragira raporo uzongera kumva ivuga kuri Wasesi bizaba bindangiriye. Dushimira nyogokuru wawe. Wasesi naranamubaha ataragiye. Murabe ho boss. Devo nazo ndi kumushaka. Ndahita mubwira. Begurushiwe. Kira nyina imbwa ngo ni de. Nurebe ibintu bankore. Nurebe urushi ndi. Aho ni hose wicunge Dave, nugiye ngo birangire hano. Mire neza nyambo. Mire neza. Mire. Amakuru ki se? Nsaba yive. Umeze ute? Nanjye meze neza nta kibazo. So far so good, byose biragenda. Gusa irungu ntabwo riba ryakwishimye. Siko nawe uri mu bantu bakimbaza ngo irungu ryanyishira cyane kuko reba buri gihe iyo njana muri ino minsi ndi gusanga wicaye wenyine wenda ubundi waba uri kumwe na Nsabi ariko ngo dore wenyine bisobanuye ko nyine maze kubimenyera ese Nsabi ko yabuze tugenze gute ahubwo se bahora ni iki ko nanjye akazi mwantumye nagezeyo nkashakisha nkabaza nkabaza abaturanyi nkabaza b'iwabo mu rugo bose bambwira kumbwira se ngo niwabo nta buryo bose bambwiye ko batari bamubona ahubwo barambajije aho ngaho i Kigali yagiye mwamushyize ahubwo ni njye wari ugiye kubigenderamo arega bazi ko batangiye kumbaza yewe umwana wacu ubwo mwamukoreye ibikirije ahubwo nahise nijije ndababwira ko wasanga uri hari ahandi hantu yagiye gatoya nuko nari nciye muri izi karitsiye nkagira ngo mbabaze
Sivi kuna njia kujira ubwoba kurusha. Nisungu nsabi ya baraji. Sinakubeshya pe kuko iwawe ntibazi bamuheruka nyine z'i Kigali ngo yajye kavugisha abantu rimwe na rimwe kuri telefone nabwo yaracemo igihe kinini batavugana. Ese ubwo babaye baramwishe cyangwa baramukuriye ikindi kintu kibi? Kuko ntabwo numva ukuntu atari iwabo akaba amaze n'iminsi yose ataraza ikindi ataranatuvugisha. Nakunga ico byo ntabwo abitekereza gutyo. Wenda ikintu two twatekereza wasanga yarabonye nk'akazi ahandi hantu akaba yaranze kugaruka ahangaha. Kandi kindi rega mukwiye no kumwikuramo kuko nimba umuntu amushatse ibyumweru bingahe byose akaba atari kuboneka kandi ari umuntu mukuru naboneka buriya azagaruka mubyikuremo mutuze mutangire ubundi buzima nimba mushaka undi mukozi turi ukuntu twamubona cyangwa nimba mwana akomeza kwikorera akazi mu mwenyine tukareka ibyo yenda byakorwa rega yiye nange cyangwa ngari umukozi kuko ntabwo nsabitwa mufataga nk'umukozi hano. Kwa bicho umuhanda ni wasubire kuko nugenda ndetse nabakize kora mu gutse cy'umuhanda n'uracha Nu, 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 kandi mukumva ko nyine nta kibazo kindi cyabaye kinini ashobora kuba yarabonye kandi kazi reka ari byo dufata mu mutwe ntabwo nsabiye dukora ibyo bintu ive anakabonye yabitubwira ndetse nyambo bakaba barabivuze kuri radio hari ikibazo runaka cyamubayeho gikomeye ntabwo hashira iminsi itatu bitaramenyekana bane yanjye ntabwo ibintu byose bibi bikozwe ariko bimenyekana kandi rega muri iki gihugu ntabwo gushimuta ntabwo byemewe nta nubwo nyine ako kanya bahita batanga amakuru y'umuntu avuze muri karitsi ndetse ubu ntiyabuze hano tugahita tubimenya twese. Wasi se ubahaye nimero yawe urabwira niyose nazaza bazakubwira nimero zanjye barazigira ko n'ubushize njyayo nabanje guhamagara abantu baho kugira ngo bandangire neza mpamenye izo barazifite n'igihe hagira ikintu gishya kiboneka bazambwira rero rwose nyambo humura umurabyikuriye basi nibaye n'abayobozi muziranye mu cyo nyine mpubwira ikibazo dufite ntiyazajya n'umubona azatubwira. Ubwo nari navuganye nayo nike nimba tubyashoboka ko twajya gutanga ikirego kuri RIB badufashe mu kumushaka. Nawe arambwiye ati nta kibazo turaza kubikoraho sinzi nimba wenda yaba yarabikoze ndaza kumwibutsa n'umwe. Nta kibazo. Nyamba rero sindi butinde pe. Naka kanya nari nkivayo ntabwo nari nicaye ahandi hantu hamwe. Nagira ngo nzi mbanza nkubwira amakuru ko nimeza. Ubwo uri buze kubwira ba Anti Jojo na ba Nana. Wakoze. Sorry, Giza. Yeah. I'm not going to do it. I'm sorry, Giza.
ngiye kugira uko atari iwabo akaba ataragaruka akaba ataraduhamagara abantu bose umutabare utuye hehe ntuye hano inyuma gatoya hano inyuma gatoya ariko urasa n'umwana mu bakire right oya witwa nde nitwa nana iyo witwa nana okay nge nitwa Jackson ndi umushoferi na imperitsa y'imbere wazanga kugezayo uri hano hafi se cyangwa nuko ari waparitse nari impaparitse ariko izikatsi nazo ndaziza kenshi ngo ndakwanzirimo Gusunda cyasubiye ko ngiye kwita nisubira inyuma batungira bakamfata. Ibyo urugiye gushaka so yibonye. Oya ariko nyine nago nakongera gukomeza. Ndata nsubira inyuma ntongera guhura nawe. Ufite ubwoba se kandi turi kumwe. Nta mpamvu. Nasura amerekezo ngarure no mu rugo. Bitwaye iki? Ko nuko ubu mwiza nkaho ari kugenda kusubiza isaha wundi ntago biri normal. None se nago nyisubiye n'undi nama nti nanjye kugura ndetse urumva nkanjye kuba nago yo support ntago nyikwishyuza kandi nk'umuntu duhe bwa mbere numva ari ibintu bisanzwe nago akabigize cyose sibyo by the way nice to meet you yeah appreciate guys rero waza tukajyana ariko ngiye numva nta kintu bitwaye cyane mu rugo ni hafi nata nsubira usubiye mu rugo yego okay nta kibazo wa mani mire yawe cyangwa gafoti yanjye tukazavuga nta kibazo nta kibazo Ningi. Urakoze. Nawe mpiya kugira ngo utibagirwa no saving. Nze kuza kuvugisha amazi ko ageze mu rugo. Nje kugwamagara kandi ndabutse ko nane mente mfite. Nta kibazo y'inyandiki ndaza kuvugisha kuko ni byiza barakumenyana n'abantu kuko nka hayi bitonda kenshi sanga ari abana bize. Sawa urakoze kandi wakoze ubu nawe. Yego nawe. Sawa biye byiza. Yego nawe. Yes. Sali. Sali. Nizemtis. Ya vite bya. Salamus. Kora batinze kubiza. Ya. Unaje kukwirebera. Bona zari bya bitaratungana neza ko ari byo nabanje gukora kopi yabyo hari hasi. Hanyuma mu kazi bimeze bite? Mu kazi urebye nta kibazo ni bisanzwe. Sure. Yeah. Sure. Yes. Nta kibazo kiri mu kazi. Boss, icyo navuga cyo ibibazo byo urabizi ko duhura nabyo every day ariko ntago ari nta kidasanzwe cyabaye. Ndagusubirisha. Mu kazi bimeze neza. Urebye nta kibazo pe ibibazo bihari turimo kugerageza kubihanduringa bitewe n'ama post uko buri wese abafite ikibazo kijyanye na post ye umva ibibazo bihari nyine ni ibisanzwe nk'ibyo duhura nabyo buri munsi nta kidasanzwe cyo kuza kuri reporting pe kare naje kukureba muri office yawe sanga wasese yicayemo byo nago ari igitangaza sibyo hanyuma nsanga basa meze nk'umuntu usa nkaho ufite ishyari hari icyo ubiziho buriya wenda umuntu ni mugari ngiyo turi kumwe ntabwo mbona ko wenda afite ishyari cyangwa se ikindi niyo wenda bigaragaje muri reaction ze ntabwo mbyitaho nyine mbifata nk'aho ari karakteri ye kuko abantu dufite imico itandukanye hari igihe ushobora kubona wenda umuntu yitwara ukuntu ukagira ngo ni ishyari kandi wenda wari ariko ate bose bari bicwa bifatika mani we wano dukaraga ibicwa bya danje igihumbi mani bose kubyo iyo mikino ukina niyi ahubwo zigira warono zigira mbaze ngoragura Ese kumara mugize inshuti zanjye cyane. Ibaze tuti gira inshuti zawe. Sakazi ngo yemurimo. Ibaze kunkaraga igihumbi mani kuri kara kazi ka. Wakoze iki so? Uzi ko wabuze gato mwaraga inkonje. Wakoze iki? Nacyo nakoze se.
Chokora je urani. Bara amafaranga afatika mani, bara amafaranga afatika dutumye. Ati inote y'inote yafata ndakunigana. Inote y'ibirese nge mu bugoro. Nese mwakoze iki? Ariko boss urabizindura utwitse. Nta kazi k'imihanda wa mangokana ni urabizindura umwami y'imihanda. Wari ugiye kumufata kuri wewe. Wewe none se none aramutse dumvamanze. Umva muko garagazaga ko tuzanye. Wewe muzungu. Ya ndakuvuga byinshi ariko kuba amafaranga twavuganye ibintu byo kwirwa tugira. Uramiraza inyende byirise. Reka nta. Zana technique ni utafite mani ujeje. Zana technique kandi ndagira amatechnique imbere y'baby. Mukarage technique imbere y'bitch wi wi. Shira amafaranga n'ubwo tugukaraze pasi ya danje none nawe uri kuza udabagira mana ako mana usuzugura siko mwisize ntsenda umuntu akugira nawe gukinira diru mana ngo nawe ubigikira bisanyine ni saka se sindi kubishyura ubusura muri gwaruneye warurimo ni zongera ukina gase ko nawe guteze ko nawe guteze eh bura wandirimbiraga ako bose wagiye fatye 5000 shaho ya zona technique n'utabikira kandi turaserera hano zona technique n'utabafite n'icyo none nawe amavuye guserera dukaraje mane twavuganye ntacyo kwagukubisa urafata cyangwa nago yafata Evuga bitano. Urayafata nago yafata. Zana teni kari. Okay ariko wakongeraho nani? Urayafata nago yafata. Nayo yafata. Mani yafate aradweza ndinyuma. Ushobora gushiduka gashiduka nayo yose yaya. Urayafata nago yafata. Nayo yafata. Nabone mama. Iwanje hari yabirungu. Hari inzu nsigemba mo nimutse mwaragiye navuye mu hotel. Eh ariko ko umunsi ntakazi nari mfite ntabire byinshi byo gukora nari mfite. Nagerageje kwicara mu nzira ngo nanyica biranga. Yego. Bitavuga nterekana yizira hano wenda urabuhari tukane. Oya n'ukuri nta kibazo. Eh nuko sajye waguma wenyine nuko ikibazo yanike bobo urumva yagiye kwiga yanike nawe ari mu kazi na se. Ntago baba bari hano kumanywa. Nina harye wowe uri ku ishuri. Nina harye yiga nijoro harye njya mbona yiga mu gitondo biterwa. Eh iyo afite amasomo menshi harye agenda mu gitondo. Ariko ubundi kuzatsunyirutse ibuye. Nina uza mushingira ryari ubu. Nina se nina cyara umwana. Eh yego ntago ari umwana ariko agize uwashima. Nabi mushyigikiramo. Okay. Ntago ari umwana muto cyane. Eh ariko umuntu so ugeze muri university umva aba umwana. Yego niba afite isabwa uzafite ikarita yo gutora asubgora. Eh afite 23 ans. Eh mu minsi mike turatuvuga ko yaheze kuri gaz. Agakubwa kanjye ngakomeye yo niko gucorerega buriya. Okay. Wamushingiye se? Ubu se wamwemera? Ubu se yanyemera? Eh. Nibyo? Yeah, nice. Say urumva nakwanga kukubera umukwe koko. Ubu se umva nabyanga ahubwo. Oya, nabyemera pe. Nina n'umugore mu bandi pe. Kuko n'umwana wanjye nirireye ariko ntabwo njye munajya mu bintu by'abahungu ya nimba rukwera ko yarezwe yareranywe n'aba bahungu ubona nyine akagira ibintu by'abahungu gutya no ariko uko biri kose nta cyananira n'abantu bakuru babi yabyemeranyije ahubwo rero ngira gutya ndabizi ni wowe password n'ijambo ry'ibanga nta kuntu wabingira ubu urabikomeje none se mara twabyiga bikavuka nuko utagese ngo bimwibwirire ba kamubwiza ukuri yego nubwo njangira ibintu by'amashagaga ibintu bya gisora ariko nakano kisora ni kabura kandi buriya ni nafite ukuntu ameze nkawe afite ukuntu yavuga abona ari serious yatuje bisaba rero kugenda gakeye nagize amakano rero ko kuvuga ni so yuri umuntu ushaka ko akazi kawe kajya mbere karakterize abagenzi bawe ntabwo ziha agaciro cyane igihe cyo mpa agaciro n'akazi nyuma inshingano ahe ziko hari ikibazo wenda cyangwa se bimaze iminsi bibaho ndi mukabiceceka oya nta kibazo gihari mwirinde ko bishobora kwangiza akazi kanjye sibyo ngerageza uko nshoboye ngo ngira abakozi tubane neza nta mukozi ugira ikibazo muri kampani yanjye cyangwa se byaga ibyo ari byo sibyo yego rero ntabwo byanshimisha nsanze hagati yanyu mutishimiranye nicyo kintu nakwishimira mu buzima bwanjye sibyo yego kuko bitari ibyo uretse nawe wenyine nawe n'undi wabara wabikena biziho akabihisha yabigenderamo nta muntu ugikina akazi kanjye sibyo yego kuko mutagira ibintu by'amashyari nta dutangira akazi kari gupfa sinzi mwakoze iki ni iki sibyo ndabyumva
namuretse kuko wenda afite depression yuko ashizigiye gito yapfujije nyirakuru nanga kugira ibintu birebire mu hagaciro w'umukozi wanjye tumaze igihe kinini dukorana birashoboka kubera ko urabona yamvuye gushyingura itaza mu kazi yasanga ndi mu mwanya we ntitwigeze tumuha n'umwanya wenda uhagije w'ikiruhuko kugira ngo abanze tuze ubwo mu bwonko so wenda niyo mpamvu ari kwitwara gutya ari kurebye nta kindi kibazo gihari kirenze so wenda niyo mpamvu arimo aritwara gutyo ariko urebye nta kindi kibazo kirenze ngiye ko ugomba kwirinda ibintu by'amashyari mu kazi kawe yego mutima mubi ntabwo wateze imbere sibyo yego tugomba kubana mukundanye mwubana nkaho simbafata nk'aho ari umuntu abanye hari umuntu ujya unamufata nk'umukozi mbafata nk'aho ari umuntu abanye icyo kibazo cyose wahura nacyo mba ngomba kugikemura na mukuru wawe sibyo yego so rero umuntu utangira kwica akazi kanjye mukansubiza inyuma rero ntabwo nzahorohera sibyo murakoze izo document nari nzikeneye apremedi kubera ko ive nabwo ahari biraba ngombwa ko ninjiza kuzijyana zo ndaza kuzikenera nyuma saa sita sawa akose wa mugani mana ntago utuduhaye tenike urafata nayifata ugeraho bine mukubite bose kiyo ndamukaraga igihomba gaho busa ariko mane gukubita imiga ariko urafata nago guteranya gukaraga igihe urafata nago afata ariko bose wagiye cyo gukuza uwo mutwe peti urafata nago afata ariko rawo uyu mutwe ni idege akira mwana ariko ibintu byo tugambo ni ikintu ni igikuru k'ibintu byo kuse ni ikintu mukoze cyadanye mukaraza ibicwe tukicomokera nubundi kwagira ariko urumva ari iziduru zakina gusa se bose muza akazi nsigaranye ngewe murakaze akaye murakaze ako kazi ko twaguteretaye ko twagukubita imbere akantu zigaranye naka se ni bicwe bose ariko ibaza dutanze sibyo ni cyangwa niwe wumvira igengo rya rirungu bite ubivuga ndagara nawo gahagara se bro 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 ndagara nawo gahagara urashaka kumufasha ndagara nawo gahagara nta mpamvu yo kugira ngo bosi ahagare nawo hagara mereza ni gihumba bwa urashaka kumbyimba bose mwana urabizi ndarenze ni gihe mwami y'imihanda mereza bro warenze wanyu iki kise mwana urabura gushyira handi mereza ni gihe mwere kase unyereke ni kwigira ibicyonga so akose akira n'ubwani mumve mu maso bitaratu bose akira se ndakuremeye mwana ariko ziko niba utwimisente twavuganye irahari uziko nta maske twabaye twavuganye wazinye twendike ngo twavugane ariko boss urazi nta maske twe twambaye baza kana uziko umuntu yaguteza ndawo zadukenera ngo nawe ubushatse kugira ngira umwana hako mani kasha uri hari nk'umwana wa fande urumva aramutse yamfatishije ntago ari we rero tuze urabizi urabizi mu kazi ndarenze aho muzi kubona frako ukuntu bivuna mwebwe murabizi ubutashobora kuzanya ariko nubireba se ibintu bimwe kwikora mani kasha nyinyi nimbakira nzabishye mbangire kasha reka nicyo mose bizi nyine tu mu kazi turarenze ugushobora kuzadukenera no kuyindi mission tukayigukora tutanagoranye dukaraga ibicuko twavuganye twicomokere sibyo nimba kirano zabishyura nubundi sibyo ari birenze sawa nari kuzadubicuko tugiyemo ari birenze se ibi 5k sawa tuzi ndege hano fati ndege no shaka ngira na 5000 nyagamba hano meza na ya ndege nagwaye nta ndege ugize mu mana ndege nagwaye wowe graph wari tsi bindi kugora hoye hayo mu cyama mana sanari uko zipari kabisa insezera w'insezera nago mbikeneye ubuta tuzahora nari ubuta tuzakora akazi kose ubu ngubu ni gahunda ngomba kumutereta akankunda ngo jojo naga zata kanze mbateranye Sim gite kindi reka mbyite nk'agasoni cyangwa akantu ka kikago kwa kuvuga reka ntwari ibintu gakeya kubera kuko biri kose ntago ntibugiye gutereta umuntu mwabana ntago wagenda ububuka nimba kuko ubivuze ubikuye ku mutima wawe ngiye cya mbere birashimishije icya kabiri ndakuzura umwana muto pe ntago nyina akwanga gushyingira famiye yanyu ntibibaho nibishoboka kuko ni nk'aha ninjye wakureze wareranywe n'abo bana banjye ba bobo bayanike mwarareranywe ndakusekereka wenda ugiriye ukaza warahindutse mbona narahindutse byanze bikunze guhinduka ntibyabura ariko mbaye narangiritse ntago nari kugaruka meze gutyo nari kuzagaruka abandi banshyize ku ipingu banyuye ariko niba nje ndi umudokteri ushobora kujya muri salle dope nkahagararira abadokteri bane ko ni specialize mu bintu bine bitandukanye ko biri kose ntago nahindutse nabi byanze bikunze
kandi nza kuba nahindutse nabi nari kuba ndi ku biyobyabwenge kandi reka rero umubwire ngiye kugeza kuri uyu munota ngiye kubigushyigikiramo pe njyewe ndagenda mukubwirire uko byagenda uko ariko kose nta wundi mukwe ubwo uhise ufunga amen nukuri iyi ni inkuru nziza nishimiye cyane yego ni inkuru nziza nishimiye cyane gureka mba gushaka akantu kakakado ka surprise mba kugushimira oya iyo unshimiye buri gushimiye na mama wawe sibyo ubizi ko twabanye pe uri umwana hano mu rugo rero kuri nina rwose ngewe ntabwo birashimishije birantunguye ariko ayimubwira ko nawe ugomba nyine gukoresha nk'ibintu by'abagabo nyine ukivanamo izo soni n'ubundi kera ukiri umwana wari timide ariko oya wabaye dokiteri ntabwo uzi n'ibyo ngewe ntazi sibyo ugomba nawe kubimubwira usibye ko ngiye kubimuhata mbimubwire ariko icyo musabye uzambabariza umwana oya niwe bucura bwanjye muri gahunda mfite muri gahunda mfite ntabwo nakubwira ko atazigira arira nzamutera amarira pe umukobwa wawe kubera ariko amarira nzamutera nzagerageza bishoboka byose abara amarira y'ibyishimo yego oya ibyo byo ngiye ndi kuvuga agahinda ko mu mutima oya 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 agahinda se kubera iki iyo umuntu ukunda umuntu murinda agahinda yego ibyo byo ndabigusezeranyije pe umva se kuri kimbi genze nte noneho uko nitwaraga imbere yawe ndikumva rora ari njye ugize isoni agwe yazaje guhita mama niba ari babukwe bigiye byose akusije usko buri gihe iyo ugeze hano twamara gusuzanya twakicara uhita wiruhutsa gutyo usko njya ngo bujurushye oya juri kuvuga ngo mba mbonye ikintu yamaze umwanya nabuze mba mbonye nyine na mahoro yanjye umutekano wanjye ibyishimo byanjye umunezero wanjye ahazaza hanjye ubutunzi bwanjye nakubaza ibintu byose ujuri nawe rero ubundi mu mitoma wigihe kuba uri mu bintu byinshi by'akazi ku buryo wabura amagambo meza ubwira umukunzi uko biba nabaye ngombwa ko njya kwiga ntasubira mu ishuri nkajya kwiga kubera primaire njya kwiga imitoma basaza yamubwira none se shere usanze nko kujya kwiga ibyo bintu ari abisonye no kwishyura wenda nka miliyoni nk'eshanu ari ukwiga imitoma gusa ariko bakakubwira ngo uzatsindura umukobwa kubera ko ugiye kwiga muri iriya shuri iriya mitoma ukayimubwira nibwo uzamutsindira none ushanu urumva ari agandi gandi kumbwa niho nsabe ese ayo mafaranga urumva ari make miliyoni ijana yego ngo ni nyinshi nyinshi cyane nyinshi nyine kuri njyewe ntabwo ari nyinshi rero icumi wayatanga ukajya kwiga imitoma uzanira kugira ngo niyo byasaba gutanga miliyoni 50 nazitanga kugira ngo utsindire uko ubwa burenze kamwerurire kuri njyewe uri miliyoni 900 z'idolari kuri njye kuko iki cyazo ntabwo by'amafaranga wamenye ibyo ari byo ndikumva ibyo bifaranga ese wumva miliyoni 50 zakora iki miliyoni 50 kuri wowe ibaze guhaye umva ubaze maze nk'iki yego ku mana yanjye nagura mba numva nyine wava nka hano turi ukagura nko kugeza iri yepfo aho ngaho ni ikibanza kimwe hano ruguru ku gisozi ni ikibanza kimwe hano ku irebero ni nyarutarama na ruguhavamo ikibanza ashigenda nukuri miliyoni 50 mu gaje k'iwacu na rugava muri ikibanza cyacu uzikubare kuva kuri rimwe kugeza kuri 50 nta ni ikibanza kirimo nukuri ahubwo shirimo tuvuze iby'amafaranga n'ikintu wayamaza ndatekereza ndavuga ni ubundi ugitekereza ko umuntu yagukorera nk'iki nyine cyatuma wicara ukabura ngo uri gukora atari kwirirwa wicaye mu rugo nyine ukaba ufite nk'ikintu ukora cyangwa ntabwo wabyiviramo uyu muhungu uko atarazara
ariko namuhamagaye nkambona atari yaza. Naze nawe. Eh. Okay, David. Mama umeze mutese. Biriwe neza. Biriwe neza. Yego. Munyihanganire natinza ari utuntu ndi gukora muri office nuko mamagaye ahita mvuganira kambe nuretse manze mbitabi. Yego. Nikukiza. Ni ko nyiza namuhamagaye ndi muri office. Ninjye nguhamagara ajye uhituza. Yego. Sibyo, sinzongera kugutegereza. Nta kibazo. Harya rero ngaho mbwira uri inshuti y'umwana wanjye Yannick. Yego. Ntambwiye ko muri inshuti cyane buri urabizi ibye. Mama, ni umukoresha wanjye uretse wenda no kuba inshuti bigiye kure. Ni umukoresha wanjye nicyo cyambere mpa gaciro. Cyane. Yego. Ngewe ndi iki kuri wowe? Uri uri mama uri nawe uri umukoresha wanjye ariko uvuga uti ndi nyoko buja birahagije uri mabushe. Yes. Yannick? Yannick ni boss wanjye akaba n'inshuti. Umugabo wanjye papa we nawe ni boss mukuru. Yego. Yes. Nagira ngo twumve uko tugiye kuvugana rero sibyo? Nawe rero wagiye umbaze ibibazo ukagira ngo nagonze. Okay, reba ikintu nshaka kuzagukorera sibyo? Nshaka kuzabitegura nituba twakoze ubukwe wabaye umufasha wanjye. Nshaka kuzagushingire nka alimentation harimo abakozi ngo ubyumva, hanyuma uhece ushinzwe ari ukwishoza ukabika amafaranga sibyo? Ubu wampaye igihumbi namenya ko ari igihumbi. Ntabwo wakibirwa. Ubu none sinotse igihumbi wakibirwa. Ariko hari igihe. Iyo nguye amafaranga ntabwo yamenya. Ariko hari igihe bashobora kuguhereza amafaranga menshi ntubashe kumenya ibyo ari byo. Oya, oya. Cyangwa abakozi bakajya bakwiba bagafata wenda nka ji kuba ko bazi ko utari bubibone ukagira ute. Okay, noneho reka nkwereke. Ndabizi ko wiyizera, sibyo? Usatekereze sinkubwiye nonaho ituriza no guzonya kubikubaza vuba ariko ugira urubirota ubitekerezo nta numuntu ushaka kubibwiraho nibagaryanye nawe sibyo itonde nibagaryanye nawe nzongera kubikubaza ngutunguye ariko icyo gihe ningutunguye uzaba urabonye igisubizo uzatekereze ikindi kintu ushobora gukora kugira witeze imbere nawe sibyo ko nawe urashoboye ishuri nawe urashoboye ikintu nakora cyose cyasaba ko mbanza kukiga ko byasaba ko ari ikintu nicyo nkoresha amaboko bitansaba kubanza kureba nyine numvisha amaboko nk'uko nshaka gufata inkoni nkumva ngo namenya ngo ni inkoni n'inkoni nkunkuramo ni ku ntebe nkumva ngo iyi ni intebe nyine urabumbwira ikintu ngiye nshaka sibyo nuko utangira kugira nyine kwaguka mu mutwe ugatekereza kuko hari igihe nzabona hari kandi icyo gihe ukeneye kuzabubaho sibyo nashaka rero gutangira gutekereza kuko nawe urashoboye utangira gutekereza nyine nubwo utabona ariko hari ibindi bintu nyine Imana yaguhaye sensa z'intoki yaguhaye ubwonko butekereza nk'uko umuntu aza warafashije urye mu mutwe sibyo ni nako n'ibindi nyine wabishobora sibyo hano kasha ntajya azuka itumenya ko aje yeswe wivuga iryo shyano ni kasha shiri uranyibukije urwo byumva naza no gatumye akaje ari umwanzi n'umukazi rero aramenya ngo business anyiza kiza gutya nsabi naza ari guturuka rero rimo gatumye ngo ari simvumbwire kasha ubu turi mu mashimwe udashobora kumva ibaze ko kasha atakiza hano ntagakiza ntagakiza bivuze ngo ashobora kuba barongi bakamufunga cyangwa se akabona ko anti n'undi atakimwemera nyine akabivamo kuko na uko mu nyine ikamubwirishije ukuntu numvishe kasha ntabwo yabamaze iki gihe cyose ataragaruka asambwe nanjye sinemerewe kumva umubwira ngo yaje guteje umutwe ndaza ngo nta kintu bivuzeho ntabwo cyiza pe kwanze kuva nsabi yagira hano ntabwo kasha aragaruka hano okay so rero mana ishimwe ngo atakiza uko byumva ubwo muzanye no kumutekerezaho nyine mumwibagirwe mumwikuremo ubwo nawe hari Imana ishimwe nanjye stress yazanyishije ndi gutekereza ikintu nzakora nyine Imana ishimwe ubwo nyine ntamenye shiri no kumva pe no kuri Imana ishimwe n'undi aragiye kugutera stress byo guhangana nawe
ariko Imana yaramudukijije ubwo so yavuye mu buzima bwacu. Imana ihabwe icyubahiro. Anyway, shirim. Ubwo urabinyemereye kujya gutekereza ku mushinga wako. Yego. Sawa. Nibyo nashaka kumenya rero. Hanyuma rero. Ndirimbira. Umukobwa bita Nyambura Mose. Yego ndamuzi. Eh, wigeze umubonaho? Oya, nago ndamubona. Ariko ndamwumva. Uzi uko afite ubumuga? Yego. Mhm. Naho Natasha? Natasha nawe ndamuzi. Mhm. Urabazi uko ari babiri? Yego. Urabizi ko kandi bigeze ku inshuti yande Yannick. Bo, mama, nago ngire njya nkunda kwivanga muri affaire zabo. Kubabona ni nka kwa kundi Natasha ndaje muri office. Ngira. Yambwiye yuko ari inshuti yawe. Yewe ko muziranye no ku bintu byinshi ni gute waba ari inshuti y'umwana wanjye ntumbwize ukuri icyambere harakazi ngiye kuguha wowe na Yves Yves ramuzi ni iki cyanyu manager Yves ni manager wa company yes harakazi namuhaye nakananirwa ndashaka ko ari wugakora kandi reba kuntu meze eh ntagura afatisha ubuzima uracyashakisha nyine eh wowe manager se wowe ntago byakubera yambera ehe si bambwiye ko wize yego ni ibintu birengeye kuguha ngiye kuguha akazi nugatsindira even ndamwirukana nimba byamunaniye abari wujyamo urabanza ubinyemerere cyangwa ntago ubinyemerera mama ntabwo na ntabwo nakwanga opportunity mwama cyane ko buri muntu wese abakora kugira ngo azamuke ave kunambwa n'ikindi ntanubwo ari ibintu birebye ndashaka ko ni ibintu byoroshye cyane ibi ngiye kukubwira ubimire bimanuke hano bize bijye hamwe no munda ku buryo utashobora kubiruka ku buryo utashobora kubimanura bikaguma hano hamwe bifite security sibyo yego ndashaka kuncungira umuntu bita Yannick ukambwira uti wenda yagiye kwa Nyambo nkabyumva Nyambo sindi kumwe nawe ndi ku ruhande rwande rwa Natasha ukambwira uti dore n'uyu nguyu bari kumwe icyo kuziye ukajya umbwira ukazajya umwinja kumva akunda gutyo ibyo gusa urumva atari utuntu tworoshye yego yes ariko kandi bikaba ikintu kitwa ibanga ryanjye nawe nutareba neza urava mu kazi urafungwa ni ibintu ko ari bibiri uribura nawe ubwawe byandi washakishaga n'amashuri iwanyu bakurihiye urayabura sibyo ugiye kubikora mama ngiye kubikora uzajya umpa report buri munsi yego